Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Mu by'ukuri tugira ngo tubasabe tujye kwihangana umwanya mutoya, tureke kurambira abantu kuko hari abataha kure. Turaza gukoresha umwanya muto cyane. Kadufata uyu mwanya tubanze dushimire itorero Freshmana ku mirimo myiza mukomeje gukora guhera uriya munsi. Dushimire itorero rya Harvest cyane uburyo bw'umwihariko. Mwakoze cyane. Ntabwo twabifatira umwanya n'ibigaragara. Tugize ngo dufate umwanya rero twatinda. Reka nsabe Pasteri Marco tambuke. Mze Pasteri Marco tambuke atubwire mu ncamake amakuru k'umuntu yadusize. Hanyuma turaza guhamagara abandi bake bari bavuge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ijambo ry'Imana ni umuti rizarikiza imitima y'abantu. Iyo tutaza kugira ijambo ry'Imana si uko biba bimeze. Bimeze ukundi. Muri byose no gushima Imana. Dushimye Imana yuko turi kuri uyu munsi mukuru wa Kingi. Amakuru mwarayamenye, mwarayumvise namwe, nacyo cyatumye mudutabara. Mwakoze, Imana ibahe umugisha. Kingi ni ukubabwira ko yapfuye. Urupfu yapfuye rero ni urupfu rutunguranye, niko bakunze kubivuga. Ntiyarwaye, ntiyagonzwe, yishwe n'umutima. Navuganye n'abari muri Canada ejo, bambwira yuko bari abantu babiri, aho bari arabonda, amaze kubonda, uwo bari kumwe aramufata ngo amufate, yumva birasa naho byarangiye, ahamagaza ambulance iraza, bashyitse mu bitaro, baragerageza uko bashoboye, birananirana. Urwo ni rwo rupfu rwiwe. Urupfu rugira amagambo menshi. Mu rupfu cyane iyo utanarwaje haza amagambo menshi, kandi abantu barema amagambo. Ariko amagambo mbabwiye nayo ngayo nayabwiwe n'abantu bari muri Canada. Ubu message busirikira un peu partout. Ntacyo butwaye kuko ntacyo bigarura. Ariko umuntu urupfu yapfuye yishwe n'umutima. Tumwifurije kuzamubona kuri urya munsi w'imperuka. Murakoze. Murakoze mse. Nshimwe kuri uno munsi waduhaye kuba twagiye kubona n'undi munsi n'andi mahirwe. Dufite amagambo menshi yo kuvuga. Icyo navuga gusa, dusabira Papa Shamba iruhuko ryabehera. Yakoreye Imana mu gihe kibi, yaranzwe n'ibyishimo.
yakunze umuryango wiwe yicishije bugufi. Imana ishimwe uko King adusigiye souvenir ashamba. Imana ishimwe uko King asabye Imana ndabibwira ngo niho umugabo usenga Imana nzayishima. Imana ishimwe uko yaduhaye King akaba yaratubereye umugisha mu rugo rwacu. Kandi ndizera yuko igihe nigito cyane natwe tuzongera tumusange. Ndihanganisha umuryango wacu nshatswemo, ihangane King tuzamusanga. Ababyeyi bacu namwe mwihangane. King ntitukiri kumwe mu mubiri, ariko bizeye ko umunsi umwe tuzongera tukabonana tukongera tukishima. Murakoze. Murakoze kandi mwihangane. Bibiliya yatwemereye neza kuko mu buzima iki gice nacyo kirimo. Kuba rero turi muri ibi bihe ni igihe cy'ubuzima. Kadusabe Muzeye Amon akoresha umwanya neza, yifuza kuko wenda n'abandi bari inyuma bashobora gukoresha uyu mwanya neza. Mu by'ukuri dukomeje gutanga pole, dukomeze mwihangane kuko uyu ni umusore wacu, ni umwana wacu. Turi kumwe n'ababyeyi hano, turabasaba gukomeza kwihangana mu by'ukuri kugira ngo twese hamwe dukomeze turemane umutima, bityo nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Turaza gusaba Diane aze kudufasha atambuke hano, bityo dusabe n'umubyeyi wacu Muzeye Docteur aza gutambuka, hanyuma mu magambo magufi Jane, ihangane utambuke hano. Sawa, reka Jane atangire. Diana yifuje kuko umubyeyi ari we wabanza kuvuga. Turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu. Muraho. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Nta kindi turi bukore kubera amasaha, ntabwo turi buvuge birebire, ni ukubashimira. Kugira ngo tubashimire mwebwe mwese abashoboye kudutabara kuva umunsi tugira ibyago, uhereye ku muryango wacu bwite, uhereye kubo mu muhana bose, n'abandi inshuti n'abavandimwe mwagiye muva hirya no hino. Uzi ukuri numva twabashimira, tubaha Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Kindi numva twashimira itorero ryatubaye hafi. Dushimira itorero twakomeje kubana rya Freshmana mu biterane byo kuduhumuriza. Dushimira na abavandimwe b'abaturanyi bakomeje kutuba hafi, ndetse n'abakomeje gutaramana natwe, cyane cyane abamama bakomeje gutaramana natwe, gusenga, kuganira kugeza ijoro ryose bukeye. Numva twabashimira mwebwe mwese n'ababyeyi bacu mwese muri rusange, numva twabashimira tuvuga ngo Imana ibahe umugisha. Urupfu ni ikintu kiremereye gifite ibiro byinshi, umuntu atazafata wenyine ahubwo afashwa n'abandi.
kwatunguwe n'urupfu twese je nari mu kazi naraye nakoze nijoro naraye izamu saa 11 n'igice nibwo nakiriye telefone mu buzima bwanje sinkunda kwikanga ariko nagize iminota 30 ntazi yondi kuko narebye isaha abantu telefonyeho nasuye ku kureba nsanga iminota 30 irashize pasteur yavuze ngo tuze turira ariko nyuma tutekereze hari ibintu natekereje ijambo rya mbere natekereje gushima Imana tekereza no gusenga kuko numvaga nanje ntariho ariko numva ndagarutse mu bitekerezo reka mbere yo gushimira familia ya Nelson na Kingi baze shimira abasinga ubushize twari mu birori mwarabibonye byiza turishima twese kugeza no kubaturanyi bacu b'abakenya sijue kama kuna wenzetu wa Kenya ama wenzetu tunafanya kazi nao siku kwa siku wamekuja hapa pia tunawashukuru sana nimba hari n'abaturanyi mwabwire ko twabashimiye rwose twagize ibirori byiza mwarabibonye ubundi twabonye umukwe mwiza abasinga mwarakoze kuduha umukwe mwiza ariko abantu bo bakiye abana hari ico ababyeyi babategereje rero kuba uno munsi wa none Kingi yitabye Imana akaba yisize dufite umwana turavuze ngo Imana yo mwijuru ihabwe icyubahiro maze gutekereza natekereje ndavuga ngo Kingi ntabwo apfuye nico kintu cyankomeje umutima ndavuga nti byari byose Kingi ntapfuye kubera ko ahari warariza ariko amarira amaze kudufasha adufasha umwana turaseka kandi nizeye ko famiye ni yagera muri Canada bazarira ariko nibamara gufata umwana mu maboko bazaseka kandi bashimira Imana Imana ishimwe cyane rero ndangiza uko tuzakomeza dushima Imana dukomeze tuvuge numva mu byukuri nashimira famiye yanjye nashimira Diane yaduhaye ubukwe bwiza atuzanira umukwe mwiza hamwe n'Imana baduha umwuzukuru mwiza Diane numva nagushimira kandi nkomeza kugusabira umugisha w'Imana ukomeze ugendane nawe ubundi jewe ntabwo natinze abagabo tuza twihangana madamu yarananiwe cyane birumvikana urupfu rutunguranye rugira imbaraga nyinshi ariko nagumye kumukomeza mu magambo yo kwihangana no kwishima kubera ko icyo yagombye gukora yagikoze kandi ibyiza n'ibibi zose biragendana kandi tugomba kubyakira tukagira gute tugashima Imana Imana ishimwe cyane rero madamu ndagushimira warareza abana neza kuba warafashije Diane kuva atwite kugeza abyaye kugeza umufashije ku kiriri kugeza umwana ubu n'umwana mwiza kandi useka rero kuba warihanganye ibyo zose numva nagushimira Imana yo mwijuru iguha umugisha numva famiye yacu ya Munyakarama famiye yacu ya Bugufi numva inshingano zanyu mwarazikoze muradufasha mufasha iyi famiye tugera ku byose byo twagombye kugeraho rero ndangiza reka mvuge gato kuri Kingi umukobwa wanjye yambwiye ko yabonye fiance namubwira ngo amuzane gira tuganire kubera ko ndi umuganga hari ibyo tuganira ntabwo nashoboye kuganira na Kingi yarambwiye ati tuzaganira nyuma twarabonaga turaganira tugirana umunsi wose harimo ibintu bibiri harimo kuganira hakaba no kuzuza dokima yagombye gutwara hanze nganira na Kingi twaganiriye byinshi sinabivuga hano ariko kimwe cyo yambwiye ko yakoze imirimo myinshi kandi ateganya gukora imirimo myinshi ikindi namusanzemo nasanze ari umuntu ufite ibyishimo byinshi cyane sanga ari umuntu ufite kwizera kwinshi
mu yandi magambo nashimishijwe n'uko azi Imana kandi koko yarazi gusenga. Ndangiza rero ibyo Nkingi atashoboye kurangiza, ndabizi neza ko Nkingi wa kabiri Diane jewe na Nilson tuzabirangiza, tugafasha Diane, tugafasha Nkingi cyangwa se umwana hamwe n'Imana, Imana yo mwijuru ikadufasha tukazabisoza neza, kandi twese nabo yafashije tukazishima. Reka ndangize mbashimira mvuga ngo Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Murakoze. Hafi mama Inosa turabaturi madusosa. Reka natwe tuvuge bukeya. Uyu munsi kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ni umunsi nyine wo kurira, kuko ijambo ry'Imana ribyemeye kurira, turashima Imana ko uyu munsi twabaye abakristu. Imana yaduhaye kuba abakristu, turabishimiye. Uyu ni umuryango wa data wacu. Data wacu yabyaye abana bageze baraka cyagiye mu guhunga, abo bana barapfa, hasigara n'abana babiri. Ndizo ntiyigeze abona se akura kuriya. Amaze gufatwa no kujya kuri teoloji, nagiye kumubwira tewe wewe woretse ukiga amashuri asanzwe ukiga ukazarangiza, kubera kuko mbaye mbona mwanya nta bantu babaho muri bakeya. Aranga arambwira ngo ni umuhamagaro Imana yamuhamagaye. Mukuru wiwe nawe abyara umwana we wa mbere w'umuhungu arapfa apfadasize. Ejo bundi Kingi nawe ni umwana wa se wa mbere mbonye apfuye. Ibyo bintu biduheza gutekereza kwinshi cyane, ariko twobasaba nk'umusada kugira ngo mudufashe mu masengesho. Rero kuko aba bana babivuze, Kingi yagaza akora ibintu byose mu ibanga. Turabashimira ko mwabanye natwe mu bukwe igihe twari dufite ibyishimo. Dizone abona ko turaha twomuhagararira, ubukwe bukagenda neza hamwe namwe mwese. Ubukwe bugenda neza kuri uyu munsi, nababonye kandi mwatabaye, turabashimiye. Rero reka dushimire itorero, pasiteri wabo n'itorero ryose, mwakoze ibintu bikomeye hejuru y'uyu muryango kuwushigikira. Imana ibaheze umugisha. Namwe mwese abaje gushigikira, kudufata mu mugongo, Imana ibakomeze kandi Imana ibagirire neza. Rero uyu mwana dushimira Abanyakarama baduhaye umwana mwiza w'umutima mwiza, kandi yaradufatiye mukecuru neza bikatunezeza. Rero turabashimiye, dushimiye ababyeyi be. Imana ibaheze umugisha. Rero mwebwe mwese abaje turabashimiye, mwabanye natwe muri ibi bihe, kandi dushimira n'umuryango wa Musinga. Imana ibaheze umugisha. Murakoze. Koze cyane ka mukecuru,
ijambo rimwe Yes, ashimwe. Shimi Imana. Kuko twageze kuri uno munsi Imana yateguje twebwe abana b'abantu tutazi. Namwe ndabashimiye mwebwe mwese mwadufashije kugera kuri uno munsi gutangira ku matorero yose Imana ibaheze umugisha. Ijambo rya mbere mbanza gushima Imana. Ndabanza gushimira abanyakaramu baradushingiye bari inshuti zacu n'ubundi ni inshuti zacu baduheza umwana mwiza atubera umwana nuko ndabashimiye kuko mwatugiriye neza akaba yaraje mu rugo rwacu akubaka akatubyarira umwana ngiye gusubira inyuma mu muryango wacu twari dufite ababyeyi babiri badusigira abagabo bane umwe avamwo aragenda muri twebwe dusigaye uyu mwana nawe abaye wa gatatu mu by'ukuri ibyo ni by'Imana yapanze yonyine irabikora irabitegeka twebwe abana b'abantu tutashobora kumenya ndashimira nkingi yari umwana mwiza kingi yari umwana mwiza yaduhamagaraga cyane agahamagara mushiki we aramubwira muri kuno kwezi gushize ati ngiye kuguhemba nubyara nzaguhemba aramubwira ngo uri intwari nkingi yari intwari yari umwana mwiza imana yari yaraduhaye nkingi mu rugo rwacu ariko ntacyo noshinja imana ikoze ibyo yari igomba gukora kuko abana b'abantu tutashobora gukora imana yaduhaye nkingi ikaba imujyanye akiri mutoya mana ndagushimiye kuko adusigaye nkingi uyu ni nkingi mu rugo rwacu azakomeza abe nkingi muri byose nkingi yari umugwaneza yari umukirisitu ntitwabanye cyane ariko ubugwaneza bwe twari tubuzi no kuvuga neza bwe kwiwe twari tubuzi nihanganishije ababyeyi biwe iyo bari babimenye kuko tubihanganishije aho ni mwisi uko bimeze niko bimeze ihamagara ushaka bahaye bahamagarwa ni benshi ariko nkingi zose nabona amagambo muvugaho menshi hari ikintu kiza kibaho kikibutsa ikindi ariko nkingi Imana imwe mwezi umugisha namwe mwabanyakarama mwe Imana ibahe umugisha abasinga bose babaye mu bukwe bwa nkingi yatweretse ubukwe bwiza bwo kudusezera niko navuga ariko Imana yari ifite umugambi wayo kuva kera ngo atararemwa ariko Imana yari imufiteho umugambi icyo azaba nkingi yari umwana mwiza kandi yari umwana twakundaga mu muryango n'ababyeyi biwe bose nkingi njye simvuga amagambo menshi iyo yagiye mwifurije iruhuko ridashyira Imana ibane nawe Imana imuhe umugisha kandi nawe mama Diane ukomere ubu umubyeyi mu rugo turagukomeje usigaranye nkingi umwana wacu uramusigaranye Imana izakurinda kandi muzigame mwebwe mwese mwageze hano kudufata mu mugongo Imana ibaheze umugisha kandi Imana imuhe iruhuko ridashira rakoze muvuga mu ijambo rimwe kingi yageze hano 2016
nzakumureba kwa onkire segapara turicara turaganira arambwira ngo ni mu none mubwira uko tuvukana ndabimubwira waje gusubira ndamubwira ati nubwo ugiye gusubirayo jewe nagize igitekerezo cyo gushaka none kandi sinzakora ubukwe nzabombo none ga ugende nzakubwira amakuru narabikoze ndashaka ngo nangize gushaka ndabimubwira umunsi nageze hano na madamu anyohereza inka mu mafaranga amadolari 500 nyuma yabwo ndamubwira ati King turavukana kandi ibyo bihugu byo hanze nubwo ntaragerayo ariko biragoye uzoza ushake arambwira ngo agiye kubisengera nyuma yabwo mpamagara onkire ndamubwira ati mugende mwohereze nkingi ashake mwarebye ukuntu muhungu wabo muhungu wiwe yapfuye adashatse karede none ga mugende mwohereze nkingi aze tumushakira umugeni tagapataniriyo ngiye azoze shakira umugeni ha amushime namara amushake araza turavugana arashaka warangize gushaka asubirayo turakomeza turavugana nta communication yanje na nkingi ntigeze ibura n'umunsi numwe bwa nyuma navuganye na nkingi ni ku itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri arambwira ati bikomago kindaza kureba umwana none ga ugumunyitegure kandi tuzoza tuganira hajya tuzatuganira mwabantu twabuze umugabo ukomeye mu muryango wacu jewe ugiti canje twavukanaga kabi inshuti yanje magara twajaga kuganira tukazimya amatelefone kingi ubutwari yageraga yandura yarazi bibiri twakaza dutangira kuvugana akambwira ati wowe kibazo ugira uzamubona utazumenya bibiri amubwira ati vraiment ibyo simbizi uzunyigisha uzumbwira ibyo bya bibiri yanaje zaza nkubwira ibyo imiryango yacu ko tuvukana kandi nugira amafaranga tukayimana amafaranga make uzobona uzayasangire n'abantu bose muvukana ngo buce anyohereza idolari 500 arazandika ku gakaratasi arambwira ngo harimo 10,000 byamarahemu mukamwongere kingi yishuriye mukamwongere umwaka wose inzu mu bagabo babanye na mwongere hano ndatekereza ngo nta muntu wakoze ico kingi ariko kingi yarabikoze mudusengere twabuze twabuze inkingi ikomeye mu muryango wacu asigaye tuzakomeza tumuvuge rakoze bikomagu akangire mpe perezida uyu kingi ni murumuna wanje ise murabyumva ni data wacu ariko akaba inshuti yanje ise agasubira akambera umumenta kuva mu 2010 2008 njewe na se wa kingi twabaye inshuti yamfashije ibintu byinshi kugezaho anyishurira amashuri akananyohereza mu maseminari afite nk'amezi 4 kabiyo ampuza n'abantu bakomeye kugeza ku bukwe bwa kingi ise arampamagara arambwira ngo nta wundi ugomba kuba umubyeyi wa kinga aho ngaho ni wewe ndamubwira ati ni nkaho bishop wanje yambojije kuzoza nge ngo nza yarambwiye ngo nza nsengera indowa tukasugenda kuba pare hariya
arambwira ngo yashye ni wewe nabonye kandi ni wewe uzabikora ndamubwira ngo ubwo bivuze ndemeye kingaraza turicarana dupanga gahunda tubonana na Diane buri kimwe cyose ibintu birakunda dukora ubukwe bwiza King ambera umwana kandi ari murumuna wanje turaganira kugeza subiyeyo ejo bundi turavugana nawe kuri telefone arambwira ngo ijambo rya nyuma twavuganye twavuganye menshi ariko irya nyuma twavuganye yarambwiye ngo twebwe turabame iyo ni bibiliya ga yararimo yagaza avuga akavuga bibiliya gusa twebwe turabame ngo tugomba kugira ubwoba bw'isi ngo rero ngo abami ngo nibo bakomeye ku isi ngo nibo bayitegeka ngo rero natwe muti tugomba kugira ubwoba bwayo n'iryo jambo twatandukaniyeho Diane pole cyane wihangane wihangane cyo dushimira Imana nuko King adusigiye undi King nkuko umubyeyi yabivuze kandi mu byukuri pole umubyeyi wacu oncle Pastor Nelson turambwira ngo pole n'umuryango hari yabari Imana ikomeze bakomeze turabize kuko King muri umuna wacu umwana wacu twese niyo nzira igiye kizagera tuzamubona murakoze cyane ministeri ya fire batambuke imbere baratanga ubuhamya minota mike hanyuma duze gukomeza n'ibindi fire amen reka dusabe bagenzi bacu bose baze dushimye imana kubwo uyu munsi wa none wo kuba ku birori by'umuvandimwe imana ishimwe King twebwe twarabanye nawe cyane kuruta nk'abandi bantu bose kuko iyo yazaga hanga buri gihe ni twebwe bantu yegeraga twamenye nawe 2017 2018 atubera umugisha kugeza none hari igihe umuntu aburi umuntu ukabona nyine ubuza umuntu wawe King yadufashije ibintu byinshi niyo mpamvu tugiye kuvuga aya magambo King twari tumaze imyaka ibiri dufite icyumba wenda abantu bose batuye hano moja barakizi cyabaga haraye nako cyari icyumba cyishyurwaga amafaranga 15,000 ku kwezi muri iyo myaka ibiri yose King yamaze akishyura wenyine yaratubwiye ngo niba ari ikintu kiza kimubabaza ni ukubona abasore bo mu muhana badafite ahantu ho gusengera ati mugende mushake icyumba icyo cyumba nzaza nkishura buri kwezi yacishaga ku muvandimwe akohereza rimwe na rimwe n'amafaranga arenze ariko akatubwira ngo hano habeho ahantu aratubwiye ati umuntu wese uzaza ashaka gusenga muza mumuhereza icyumba agende asenge kandi akabikora gutyo akatubwira ngo ntimugire umuntu umwe muzabibwira umunsi umwe igeherutse hano kwari dufite ikesha ahantu ndahaguruka ngiye kumwegereza mvuga ko ruzi twishyura icumba dusohotse arambwira ngo wambabaje njenza nanga gukora ikintu ngo abantu babimenye ko nagikoze ti rero tuzongere kuvuga ko nazaga mbishyura icumba ugende ubiceceke ubigire ibanga wenda umugore we arabizi cyane ejo bundi aje gukora ubukwe nibwo yatubwira ngo ngiye gukora ubukwe ti mumbabarire inze dutaramane gato nyuma y'ubukwe nintaha maje kuyinstara nzongera mbishyura icyo cyumba araza mu bukwe ageze hano buri wa gatanu hari umunsi ngegera kunyandikira arambwira ngo muhereze urufunguzo ngo ashaka kwirwamo wenyine yaje yageze mu rugo sa moya yarampamagaye duhure no kwa chief ndari umuhereza yirirwaho umunsi wose yahangara urufunguzo saa yine z'ijoro arambwira ati bizi urufunguzo aza ngusaba tukaza azubwira umuntu n'umwe ko ndimo uzureka ngende njenyine ndamubaze aya masaha yose wazubwira gute arambwira ngo ibyo ngo nibanga ryiwe ngo yari hano muri Afurika ngo aza akenera ibihe byo gusenga wenyine araza twakora ikeshe kwa gatanu twakoraga ikesha ku gatanu akaza tugataramana zagera nijoro akabona twarushe agasohoka hari umumasaha twagira aho ngaho akagenda akatugurira ibyo kunywa n'ibyo kurya agatubwira ngo muza musenga ariko nimwumva mugize inyota muza mufata murye
nukuvuga ngo yari umuntu twabanye aratubwira ngo umuntu wese uzaza usenga isengesho nje ni jambo yanyibwira arambwira ngo umuntu uzahana gasenga imana nimusubiza ngo atrisi ngo hazaba mu ruhare rwiwe yuko uwo muntu yasubirijwe muri ico cumba kandi muri ico cumba imana yakoreye ibintu byinshi amakoro ari hano yose n'abayumbe bazaga bakenera amasengesho bakatubwira ngo mudutize urufunguzo tukarubahereza bakagenda bagasenga tukavuga ngo ibyo basengera byose harimo umugabane w'umuvandimwe king ni ukuvuga ngo twebwe tubuze umuntu ukomeye ariko turakomeye king yari umugabo wizera ikindi kandi agiye kugenda yaranyandikiye arambwira ngo hari bitabo umunani nasigiye mwene data mushambara aratubwira ngo ibyo bitabo uko ko nakunze ukuntu muri abana bakunda gusoma no gusenga ati ibyo bitabo ugende ubifate ambwira abantu nzabihereza arambwira ngo uyu muntu nabonye akunda gusoma kubera ko naje mbikunda ibitabo byaramfashije genda ubifate ubihereze bano bantu ibitabo umunani n'ubu ngubu turabifite kubera urukundo gusa yadukundaga nza nibuka ari nige twakoraga ibitaramo kera 2014 muhano king akaduhamagara ngo avuye masayine ngo rekaze ngo nyabuna ngo dukingure ngo aze dutaramane kubera ukuntu yadukundaga rero dushime imana twakoze umubare w'amafaranga yatanze dusanga na amafaranga arenga ibihumbi 70 na yatanze kandi agakenera guko habe n'umugore wiwe yasaga tubwira amashe gushaka tubwira ati nisubira hanze timukigira mubwira umugore wanje ko nzanishura kino cumba cyangwa umuryango wanje muza mubireka bibi banga ryanje ni imana so king yaratubabaje ariko ijambo ry'imana ryaradukomeje kuko king yari umugabo wize ijambo ry'imana cyane eme none umuryango mukomere dufite imana kandi imana yaduhaye ubugingo buhoraho ntabwo ubugingo buhoraho tuzabuhabwa king yapfuye bufite turabyizeye ko turi kumwe nawe nubwo imibiri yatandukana ariko turabizi ko turi kumwe nawe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi reka mereze wenda mugenzi wanje hari ibyo naba nibagiwe ariko umuryango turabakomeje kuva kuri Diane nawe ni umuntu wacu twabanye ndetse twaranabasuye mbere yuko asubira hanze ariko mukomere kingi twaye tumukunze gutandukana biza bibabaza ariko tuza dukomezwa n'ijambo ry'Imana sawa murakoze reka duhereze mugenzi wacu arakoze mwene data ndavuga umunota umwe undi munota umwe musingirize mwene data Steven cyangwa reka kubera baba bavuga impamvu z'umwanya ikindi mwene data yari yibagiwe ica mbere ko dutangira icumba mwene data yari yaravuze ngo azotugurira senti ico gihe ni mwene data wari uyoboye chifu nako ndeba 2017 ama message yahoraga nishuza ese senti ko mutampeza ahantu ntuma amafaranga kugira ngo tubashe kugira ngo nohereze amafaranga tugura senti iyo senti nyuma yaje kohereza amafaranga ubuyobozi dukoramo ibindi bikorwa byari bikomeye harimo no gusuramo ibigo by'impfubyi cyo gihe twari ko tugeraho ariko turabimumenyesha ikindi mwene data bavuze ngo akunda gusoma ibitabo ariko hari igitabo yakundaga gusoma cyane je twaraganiriye n'ejo bundi aza gukora ya rusi pare wiwe pasteri hariya yadusanze ahantu twari turi tumaze gutandukana tuvuyiriye amasaha yagiye aradutonganya cyane mwebwe ano masaha muracari hano mwagiye mukaja mu nzu murabyumva no kubera inshuti zihuye kubera gukunda kuganira umwanya munini igihe twavuganaga yarambwira ngo musuhiriza abera musuhiriza umuryango wa faya ibyo ni ibintu yagiye akora uretse ibyo mwene data twaravuganye Gilbert ari muri Canada nawe yambaye ko azotega kaja hantari nawe hari gara afite igikorwa cyo kugurira abantu za Bibiliya mu Rwanda cyo gihe yaragiye nabonye na mwarimu wacu Papa Irene ico gihe yamuhaye I think amadolari ari hafi mu 1000 cy'amadolari yamuhaye ramba ngo ugende muri no muri mugiyemwo uzoguremwo Bibiliya mugura ibiryo usura abantu batishoboye ibyo nabyo yarabikoze ico gihe mwene data yarafite ico gikorwa rero dushobora kuvuga ibintu wenda mwene data niyo tutashingirize microphone wari wanditse ariko nta kibazo
tuzokomeza tubisharinge n'ikindi gihe umuryango wiwe n'umufasha asize wiwe twareganye kuva muri primaire muri secondaire n'umuntu nawe tuziranye no muri korale twarabanye amasarafi imyaka myinshi turavuze ngo ukomere cyane ijambo ry'Imana twagiye twiga amahuduma aho twabanye za masayini hano mu rusengero dukorana amasengesho ndabivuga mu rwego rw'uruzuruko abantu bangana ayo magambo twagiye tubana muri byo bihe dutaramira Imana bikubere inkomezi muri no muri kino gihe n'umuryango wose nabera bose muri rusange kubera ko umwanya wa twakuruye cyane mwene data wari wanditse ibintu byinshi nabavuganaga nawe cyane ari hangana ikindi gihe azosharinga murakoze cyane ku mwanya aya Imana y'umwijuru ibahereza umugisha.